Mado we. Oh. Eri. Karame mama. Karisha nibyo kuyeresha umwana wanjye. Ako ni keza. Oh. Chérie. Hari. Iswa ninde zisha? Naho nyoko. Amakuru. Igitondo cyiza. Yesu, uziko naraye hano. Ninde wahagarika ibyishimo by'umutima wanjye? Oya. Agahagarika imvura iri kugwa muri njyewe. Nabyumvise. Habaye iki? Nabyumvaga byose. Mu bantu bashobora guhagarika ibyishimo by'umutima wawe nabamo. Uramutse uzanye wawe. Cya gice nabonye hano ngo ntugize. Ariko Eri, Ego ma. Mana yanjye umaze kunyura umuntu w'umusirimu, ariko noneho icyiciro cyanananiye none. Ma, Harya. sinakweretse, sinakubwiye ngo bagira gutya ugashyiramo password, sinabikubwiye, sinashyiramo n'ibintu byoroshye mama. Ni ibintu gutya rero isi ifunguka. Ni ukuzagenda Niba koza urakoza mu rutoki sinakubwiye. Mu rutoki. Oya, urakoza mu kanone ko ka gisirimu. Fata telefone bisimye. Kane. Heza komeye. Narabitonetse ego ego ugahita ukanda hano hepfo. Iyi bahise hazamo na ya foto. Ndebe. Ariko ubu base uyu muntu aba amenye ko nagukoreye neza. Noneho si pesi. Si pesi. Nakubona. Si waza reka nkaja mu cyaro si pesi akambona. Mama nta kibazo nzakujyana rwose si pesi akubone bikomeye. Ni ukuzajya nagira gutya ubu ni nkitaba. Aro. Igo mwana wa Mungu akumirwa ahita yumira. Akamba. Nicyo ni ikibunya. Ahita mubwira ni telefone. Kuva mu munsi wasegeyo. Ahita abona nuko umutwe nabaye nkaho uri mu mujyi. Ariko urundi kuba umusirimu rwose kugenda biraza. Uzasaza uri umusirimu rwose rwose rwose. Reka nzisazire ndi umusirimu. Reka mbagira ngo utandukane na ba sipesi. Ahubwo nzasaza ndi umusirimu. None wa mufana we wabo b'abakire bafite n'imodoka bigezeye. Mama, iyi hafi kabisa. Ndamufite umukobwa mwiza. Ariko mama ni umubwire mwiza, ni mwiza. Ariko munyana we. Wabaye iki se mama? Naragonda. Wagorejwe n'iki? Ariko reka mubaze. Ndi kukumva. Buri munsi. Ni ugore uri kumbwira ngo arahari. Arahari uzamunyereka ryari. Mama. Nababuze kumba mwicariye hano. Umva akazuba kameze neza. Biki? Swa muntu yagukorera neza. Ntabwo rero wambonye harya. Mama yahindutse. Wamubonye? Ugomba gusirimuka. Nageze mu mujyi. Uzamuherekeza aje kureba sipesi nari maze kuyimwenyura. Umwana w'umukire. Uramubona ni wo muntu wa mbere. Usuka mu ntoki. Oya nanamukunze. Yari ari kunganiza, ari kumbwira utuntu twiza, ari kunsetsa, kandirimbira, umva se. Usanga ndi kubaza Eric. Buri munsi azajya aba ari kumbwira ngo aramufite, yazamutweretse bikagira inzira. Nabyo nicyo kintu nshaka. Usanze nagiye kubwira mama. Uyu munsi ndibuze guca iwabo hari n'ibindi n'akazi ndaba ndimo ndaza kubimusaba. Weekend azansura muzabona kabisa. Mfite amatsiko yo kureba umubiri. Noneho wakunze. Ni mwiza. Yego. Njye ntabwo ari amatsiko gusa. Mba ndi kumva ari inzobe, urumva ari muremure. Mama ni agatangaza. Afite mu nda zeru. Bya bindi wari uri kumbwira. Ariko sisi ibyo bintu uba wigisha Mary ni ibiki? Erega agomba gusimuka. Ubwo ufite igitelefone cya Vestina, buriya ibyo bintu mwabiganiye mama ari kubyumva na Vestina. Mama bagira ibintu bita ngo ni slang, nta nubwo bamenya ibyo ari byo by'ibigambo bifunga. Umwana wanjye ndamukunda. Erega mama ababwira umusirimu. Ari kungira n'umusirimu. Abonye ukuntu yahindutse. Ameze neza. Gusa si pesi noneho. Noneho nishimye kurusha n'ikindi gihe cyose. Umukazana wawe numubona, weekend numubona, uzishima. Mama nawe uri mu nyine nabonye mva ndamukunze. Ndamwiteze umwana wanjye. Ndamwiteze umwana. Mama nawe urantungura ma. Namwiteze umwana wa Ni mwiza mama, ni mwiza. Namwiteze umwana wa Ayiwe. Ndabizi uzishimye. Ariko se wamubwira akaza kwa kane ko numva mama yanjye. Ya sha, reka azaze muri weekend, nibyo byaba ari byiza ko ndi buhanyure ntari. Okay. Hari akani nk'akazuba. Ibyo bituku ibyo. Hari akani nk'akazuba. Mama give it. Dore ko wabyaye igikara. Nayo uri igituku. Oya bana aka kazuba ndabona kameze nabi, reka nkaveho nimube muraganira. Hari mama, ntujya wibagirwa telefone yawe, tutazajya no mu isoko ukayisiga kuri butike bakaba barayitwaye. Kankande hahandi wanyeretse mbe ndi kureba twatumye. Karame, unabonye uri kumesa, uri kwitegura, wari ugiye he? Ntambwira. Tugiye ko ntizajya gusenga ku cyumweru. Ubwo nagize ngo wari ugiye gusura goronome. Ariko mama nawe urakeka, ariko uriya musore mwinshi ubanza atabaye umukwe wawe. Ahubwo uranyibukisha. Fasha aka gasuburu kanje ka dufaranga nayo nasigaje. Ariko nawe rero. Urahita usekara, dore ukuntu kuzajya usekera goronome, ugomba kugira amusekera gutya, ubundi nkahora nirira ibigwi ya mwana. Ndafata nirire da Yezu we. Ujye umusekera gutyo. Cyakoze cyari cyasekeye, ariko rero wagira ngo wabiba. Turaryaga. Ariko mama, ikintu cyo kiri gushwanyuka neza cyakunze ari kwa mpamvu. Umbwiye ngo iki? Ubwo niko rwashwanyutse, cyakunze ari rw'umwami. Aya mwana. Ubwo kirajya kwanira myenda imvura itanyabyo. Ingano ni igihingwa pe. Ni karibu. Umeze ute? Umeze ute? Amakuru se? Ko mbona umeze neza birenze noneho. Wasanga ari uko tutari duherukana. Yego se? Yewe, gusa nyine nari ngukumbuye pe. Nanjye naragukumbuye cyane. None se chérie, Karame. umeze neza. Iwawe. Ko mbona se utari serious, hari ikibazo gihari? Ko naragukumbuye cyane. Sure. Ngwino twicare. Ya, none se turicara he? Oh. Amahari. Twicarire na chérie. Okay. Umeze neza se? Umeze neza nubwo nari ngukumbuye. Okay. Ese ko mbona wahindutse cyane? Chérie, ni ibisanzwe. Ntabwo utari umperutse. Gusa sikunda marayika. Kanze nyagukuremo umere neza chérie. Okay. Ntari ariko ari mfite n'icyokere rero. Ewa. Sinzi. Ndumva gutya ari fresh. Ariko se chérie nawe akunda amakuru. Ariko nyongera wowe. None se ariko gusa nyine ntabwo mbagira ngo izuba imvura ntigwa tayari. Imvura se burya wari yiteze? Mpora nyine iyo mvuye mu rugo nta kote mfite. Imvura ihita igwa. Umeze neza ariko. Meze neza ntacyo. Ndi kuryama muri iyi minsi nkakurota. Oya. Niba atari ko nari mperuka kukubona. Burya tumaranye dukundana usanga ngo tumaze iminsi ibiri. Sha nanjye byancanze kabisa. Gute? Ewa, ndi kwicara gutekereza kwa kundi umuntu ahumeka amaso. Mwita mbona ifoto yawe. Nanjye mba ngukumbuye cyane. Sure. Ndumva ari fresh, nagira ngo ninjye gusa. Nanjye ndagukumbuye cyane. Ariko ko mbona ufite ibintu byo kubikirwa ni ukubera iki? Gute se? Turi babiri turi kumwe nta kibazo, sibyo? Uragira ngo se bigende ute? Ni byinshi twakora turi kumwe, turi babiri. Kagira ngo. Twari Bambwiye. mubwire. Gusa ndabona mba mbona nyine utisanzuye ukuntu. Ni ukubera iki? Mbese chérie nakisanzura nkarenza hano koko? Ese ubwo reba ukuntu wifashe. Mbese uragira ngo ifoto? Ko wagira ngo ntabwo tuziranye be. Oya. Mba nagerageje. Aba neza. Mbese ugira ngo ni Ese chérie reba ukuntu wifashe, wagira kwe. Wagira ngo ntabwo turi kumwe kwe. Nawe. Ese ubundi ntabwo wari umwumbuye. Oya nagukumbuye. cyane. Nyine bigaragaza gusa nanjye. Ndakunda kukwegera gusa sahuka. Yewe, gusa nyine nanjye ndabikunda cyane. Ni ukuri wagira ngo nanjye naboneke uyu munsi. Nawe ndagukunda cyane. Sure. Ni ukuri. None se gusa nizere uri hano wenyine? Oya, girlfriend arahari. Se babe, mbona wabaye kibi pe cyane. Cyagiye nari ndi kugukoresha nawe ukikira, oh. Ntarebe mba narabaye. Eh babe, kwisi uhinduka kwe. Ikizi? No, nakubeshaga pe. Nawe. Hari ukuntu ahinduka. Uhita uhinduka, eh Jesus, ariko ntabwo biri Hari serious. ukuntu ahindutse pe. Ntabwo biri serious babe, ariko umara sawa. Umeze gute se? Tumeze neza. Utari wambwiye ko umushyitsi wawe yaje. Oya, yaje kare. Uri kongera kumusuhuza kandi twiganya. Wisanze nyine amuhatanira ugomba kubasuhuza. Kare bicara rero umuganirize. Wagize se sinihuta ahubwo. Akarapuro ngiye kubanza kuzuza, tuzaganira ubutaha. Okay, nta kibazo. Sawa nawe utaha mama. Sawa neza. Tuzoganira nta kibazo. Okay, yeah. Yagiye se? Yagiye gusa iyo nyine nzi ko umusaza wawe twahoza kuriya bitewe n'ukuntu namubonye bwa mbere. Wabonaga asa neza. Nabonaga umusaza wawe ari sérieux cyane. Ni sérieux, ariko ni umuntu n'umwana mwiza byatari. Cyakoze mba nabibonye kabisa. Agusesheje. Ni ikihe Nyine kibazo? ararebye dukunda. Ubona mbese urukundo rwacu mbese ruzagenza gute? Ibyacu se? Ibyacu byo ntubyibazeho cyane, gusa nzakubwira vuba, ntabwo bizatinda. Noneho ntabwo uzi No. direction? Ni ibintu bifite icyerekezo, sibyo? Okay, nyine ni uko inshuti zanjye zose Ziri kubaza. Oya, nyine ni uko usanga bose baba bafite akantu. Oh, biriya bintu nzabitegura kabisa. Biriya bintu ndi kubitekerezaho, ariko biriya bintu byo gutekerezaho abantu umuntu akabishyira ku murongo. Nangiza ngo bizatwara imyaka nk'eshatu. Nta myaka, nta myaka kabisa. Sibyo? Nta myaka, ntugire ubwoba, ibintu birimo fresh, sibyo? Ariko se chéri, mama ameze ate? Mama se? Mama ameze neza cyane, ariko ameze neza. Ntabwo mperuka nyine arakumbwira ngo ntabwo ameze neza. Ingo. Yajya no kuguhamagara ngo akubaze. Ariko ubu ameze neza kabisa. Erega mba ngomba kumwitaho, ni mabukwe hazaza. Oh, ahubwo se babe, Karamba. tuzategura ryari turinze hano nta n'ukaririmbo shyiramo ngo tunabyine kweri? Ye. Tuzategura ryari? N'inzu iwanyu uzagashyiremo. Niba ngomba kabisa, nshaka ko tubyina fresh. Umva, nta kibazo, subiza se ko ari byo bintu byawe niberamo. Ariko umunsi umwe icyo gihe tuzaba twateguye fresh. Nta kibazo pe. Gusa ikibazo cyawe nacyo nta kibazo. Nahise mado. Karame. Cyari iminsi myinshi kabisa, umeze ute se? Meze neza, nta kibazo. Ndabona ntacyo ubaye disi. Ntacyo mbaye, mu cyaro haba hatuguye neza. Ariko abantu bo mu cyaro wagira ngo sinzi ukuntu biba bimeze. Kubera? Ariko uzi ninjya mu ijoro nzabaza Imana ku cyaro, abonye icyaro abantu baba baremye ukuntu. Ubwo abantu bo mu cyaro baba baremwe gute? Baba baremwe neza kabisa. Yego. Pe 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 pe. Tuba tuzi ko nyine abantu bo mu mujyi ari bo, ariko n'ubundi baba bameze neza, naho twebwe bo mu cyaro se nta gahunda pe. Oh, uribesha. Nuko usetse. Disi, uribesha. Ni Disi. ukuri nta gahunda, urumva twebwe bo mu cyaro tuba tujabiriye nyine, mbese kujya mu mujyi nibyo byiza, abantu bo mu mujyi nibo basa neza. Sha mado, mu mujyi siko hibera impyisi, ubabona ko inyuma ari beza nyine, ariko mu mutima baba ari impyisi sha. Ariko mwebwe disi sha, amahana yo mu ijoro. Ariko niduhura Imana nzakabaza impamvu abantu bo mu cyaro nyine baba babitayeho. Yesu, ubwo niba ari byo nyine. Uzayibaze gusa nyine sinzi uko uri kubibona. Ariko mado, Karame. Haba nk'aho musaza wagiye gutira imfizi, akaganira, bamusomya ku kabindi, akibagirwa icamuzanye, imfizi bakayimutanga ahicaye, ati nanjye nibyo byari byanzanye. Hari ikintu numvaga nakubwira. Igiki ntari gusobanukirwa? Urabona iyo bwije umwijima uraza, inyenyeri zikamurika, ukwezi kugacana, bikarangira bugaca, izuba rikarasa, abantu bagakora imirimo yabo, bakunguka, bakishima. Urumva nyine numvaga cyangwa nifuza ko nanjye izuba ryamurikira ku manywa, nijoro ukwezi n'inyenyeri bigacana nyine. Ese ubwo bishatse kuvuga iki? Ntabwo ubyumva, mudo. Biri kugira nyine ngo mu mujyi muba mufite amatara, ntabwo ari nk'ino iwacu mu cyaro, amatara nyine muba muyafite, umuriro w'amashanyarazi. Disi. Nagira ngo buri joro nyine muba mucanye, ku manywa nyine ho birumvikana bari ku manywa, ariko nijoro haba hari umuriro. Nifuzaga ko mubikunze, mubyemeye, twe tubikuye ku mutima tubibasaba. Ese wakwemera kumbera izuba ku manywa, nijoro ukambera ukwezi n'inyenyeri? Ndashaka kuvuga, mbese wakwemera ko nkunda? Yes. Iryo cyari ikindi ku mutima. None se ibyo bintu uvuze biri seri? Yego, ku mutima idani muri njye, amahitamo yanjye. Nyine birantunguye bitewe n'uko nyine umuntu nkawe, goronome, amafaranga n'akazi keza, undi mukobwa wo mu cyaro, nyine birantunguye. Numvaga umutima ari gucyohereza, ahubwo se wari ubyumva ute nyine? Nubwo utunguwe ariko nubwo utanatunguwe, ariko byanashoboka. Ntegereje igisubizo cyawe. Nanjye sinjya kure kandi sinizuyaza. Hari umugani baca ngo hari umuntu ukuntu ukora ikintu nyine ugasa nkaho nawe yari agifite muri gahunda, bakavuga ngo woroshye wabyukaga. Wow, cyiza, Imana birandenze. Cyiza muri njye, ndanyuzwe kuko icyo umutima wanjye wifuza nicyo mbashije guhabwa. Uri kuntera isoni. Nta soni dizi. Uri kuntera isoni pe. Urakaze, urakaze. Nakwigisha. Uzi naje numva sinzi ukuntu hameze nyine, naje ndi kurya nyine sha nibagiwe kuguha, ariko nyine wihangane, uwaguha se aryoze. Ni ukuri ntabwo bijya pe. Nyine naje ngafata nyine. Reka nze kuguha pe. Aho mubikunda reka. Urakoze. Kwiya nkawe ujyana. Nabakiye. Urumva? Nyicaye ibisikira naryoye. Yakire n'akandi. Madoe. Mbega byiza. Sha Mado. Ndishimye ntiwareba ukuntu ku mutima umeze. Nanjye ndishimye cyane pe. Mana yanjye ushimwe, wowe waremye iki kiremwa ukagitsakucya, ukagiha ubu bwiza, ukabona kimpaye, uhabwa icyubahiro ko waranteguriye uyu muringa uzambara umutima wanjye rwose. Ni ukuri urakoze, gusa uri kuntera isoni. Imana ishimwe pe. Gusa nari bunyure ndumva umuto nakureka. Rwose nta kibazo kandi murakoze cyane. Nzagukumbura. Reka nze kugutekereza. Ngo ntacyo, nanjye nari ngiye kujya mu murima. Yego. Ni ikibazo kugenda se? Ntacyo, reka ngende, nta kibazo. Sika akira kanzu umuryohere. Murakoze cyane. Sawa, mwerwe. Yego. Ari ubwo nawe kuri telefone, bébé. Yego. Sawa. Yego. Sawa. Yego, bye. Sawa. Yego. Mwah. Yesu, njyewe cyane numva arankunda cyane, ni kurota, ntabwo ndi kurota. Yesu, umva Mana yanjye, madamu Bruno, nk'uko njye na mama twari twabivuze gusa, iyi nkuru ndayibwira mama, ndabizi ko arayikunda. Mana, ni byiza pe, ndishimye kuba madore yabyemeye. Mbega ubwiza n'uburanga bwiwe! Mana, urankunda, urankunda pe, urankunda, urankunda. Yego sisi. Nzakugendekera utabona afite ibineza neza. Se ntabwo uzi ibyabaye wowe. Kagira inkuru n'umunwa wo kuyibona. Umutima urishimye. Biki? Urishimye. Ariko nawe muri iyi minsi usigaye untungura ye. Byiza mbese, mbwira, tega amatwi nkubwire. Umva noneho. Yabyemeye? Nkubwire, waba nyir'uburanga bwiwe, akazuba Imana yaremye, inyenyeri Imana yatatse, kwezi kuzima, Cyore. Rumuri byaciye nyine. Yemeye shane, sawa pe, yewe ndumva ari sawa. Umva, ewa iki. Niyo mpamvu abaye gutyo. Nseko nziza, ewa nzatanga n'icya 10 pe. Ayiwe. Yewe, wagera ku mukobwa pe, uzambabarire, uzamuzane mu rugo murebe ko narangiza ngaho ko warasaze. Asa nk'utuye mu busitani bufite indabyo nziza, barabyumva ku mutima. Ndasa n'uvuye kubatizwa, mbega muri make uvuye gufata na penetensi. Umva, gahunda uba ugiye gukora, mwiteho, musige, umusigirize. Abana mu cyaro ndabazi ukuntu baba bameze. Ugende umuhindure umusirimu, ewana genda akeye nyine nawe arabyumva. Mutuza, ndaje muhindure nk'ubuki uvuye mu muzinga bugatungana. Okay. Arabashayiye. Akamwiyorara nigira kwikorera assignment, ndabona nazi ibyawe. Okay. Amakuru? Neza, chéri. Ariko naje ntibamenya ko nageze hano wari ukiryamye. Ahubwo wantunguye, ntabwo nanzi ko uraza. Ni surprise. Nawe usigaye uri kuntungura muri iyi minsi. Ariko ndabona umeze neza, fresh. Ntabwo ufite ntabwo n'iki. Uzi ko waryamiye, byagenze? Ejo nagize amasomo menshi, dufite umwarimu uri kudukoresha cyane. Rero kwiga ni ingenzi nabyo, ariko uyu munsi icyanzinduye ni ikintu gikaze cyane, ariko ni akantu ndabizi uraza kubyishimira. Yego, chéri. Eh, kabisa. Wow. Chéri, kandi ndabizi uraza kubikunda fresh. Yawe, ahubwo tangira. Uretse ko ufite kwirukanka cyane, amatsiko. Amatsiko araza gushira. Wowe tuza, biracyari kare, sibyo? Ntabwo natuza utakambira. Ariko ni gutyo rurarumeze. Oya. No baby, ahubwo se ufite kwirukanka cyane. Umusare wanjye koko. Ako kantu se, kantu ndaza kubivuga mu kantu, kandi nako ndabikubwira, ni utuntu ndakubwira. Uri kubona ari ikintu ufite. Ntabwo natuza utarabona. Ndaza kubikubwira, sibyo? Ndabizi, kubikubwira, ariko umubwire. Okay, icara neza mubwire. Ndagira ngo urebe hirya mubwire, sibyo? Ariko uwumirize. Nta kibazo. Okay. Ndagira ngo wumirize baby, wirebe inama, sibyo? Wahumirije? Okay. Uri gutinda. Babe, ntabwo ndi gutinda wanjye, ndabizi uraza kubikunda. Nkurikira. Kumva nawe ufungura amaso. No. Babe, Karame. utari kuvuga. Sinzi ikintu ndi kumva. No, babe, Ngiye haba. kureba, ngiye kureba. Ngaho reba. Wow. Ni fresh. Wow. Urakoze Ni neza. cyane. Babe, igihe ngufite ngomba kugushimisha. Wow. Nicyo ngukunda cyane. Yeah. Babe, ahubwo reka nkuririmbire akantu gatoya. Yego se. Ah, nzagukunda karamata, nta kizakundutirayo. Wow. Babe. Uzi ko nari nzi ko ari njyewe uzi kuririmba njyenyine. Kuririmba se ndabizi. Urabizi, urabizi cyane. Uranandusha kandi nziga. Ariko reka nkubwire, sibyo? Nzakuririmbira nanjye. Urabizi. Nkagira uko nziga. Joke. Ariko reka nkubwire, sibyo? Impamvu uvuga ngo ni joke, urabyiga ariko ntabwo utwereka ngo wige iki. Sibyo? Gitaha. Yewe. Wowe witegura. Babe, none se, gusa nyine ntabwo ndamara igihe kinini, sibyo? Ndakeka wishimye, sibyo? Umva wakoze cyane. Kubw'iyi mpano. Nyine ntabwihenze babe, ariko Oya, nta kibazo. urabyishimira. Okay. Nyine reka nahita. Sibyo? Igihe nonaha. Yes. Nta kibazo ko nguherekeza. Icyo nari ngiye gushaka. Kandi nizere ko wishimye. Si uko kubaziza niko yari yambwiye ngo mu minsi araza, ariko umwana wanjye ndamukumbuye. Si ubu koko iyo reka nkamwirerera, ariko si nanone nari kumureresha iki ngo ntacyo kumutunga nari mfite. Ariko umusaza wanjye yarakoze nanone, aba yarampfiriye mu maso ko nari ndi umuhanya ntagira icyo kumureresha, aba yarampfiriye mu maso. Ariko ndikumva mu mutima wanjye wagira sinzi ukuntu umeze, siko yari yambwiye ngo araza akaba atari kuza. Ma, urinde? Mama, njyewe azizana. Oya se, ntabwo ari wowe. Maka nze muri neto ndende. Oh, nico we, ni igikobwa canje we, komera cyane wa mwana wa. Ariko mwana wanje wibagiwe kwambara. Ma, ni gute twambara mu mutwe? Oya mwana wa, ntabwo ari guca bambara. Oh, ibi bintu. Ibintu byabigezweho. Oya mwana wa, Ahubwo nawe ndaje nkwambike neza uzi Ewe ukuntu mwana we, mama. ariko nakwibyayeho mwana wa, nakwibyayeho. Ma, ndi mwiza nkawe. Oh, ni weweho mwana wa, Ariko mwana nawe ari yanjye mwiza we. mwese ma wahinduka. Ninje nyoko mwana wa, ninjewe. Nani guca nta uko wansize nani komeze. None se ma. Yewe nzu we. Ariko humura, ngiye kukubakira ndava hano birangiye byose. Oya ngo mwana wa, Yego gusa pe. byashoboka. Erega wabyaye neza. Ngo mwana wa, ariko mwana wanje koko ndabigushimiye. None se mama, mu nzu harimo iki? Harimo agatebe. Nzane wicare. Nta n'ikiryo kirimo. Utujumba turimo n'agashogo. Tujumba tugomba gushora. Yego, ndaguha n'utuzuramirisha cyangwa agasoro. Hakuzana ako gatebe tutari twicaye akira. Arikira umwana we. Mama, karame. Ndeba izo ntebe wajya kuzikura aho yangera. Umva, reka umukazana wanjye akagucishamo ijisho mwana wa. Mukazana yuba. Erika arahari? Erika simbizi pe. Eri! Erike! Eri! Sari mu bikira. Ni mu bikira. Ese mama? Mama. Mubajije ngo hageze. Mbona mwashushe? Ubwo yibereye mu mapapayi. Zana numve. Ntacu. Ariko namwafashe na sawa. Ahubwo se ya firiti igeze hera? Imeze neza. Mama. Utu tuntu ni twiza, tujya tujya kugira ngo nye neza. Mama. Mama, byari bya kera, ubu nta kibazo. Aje ibi ni. Utuma ngo umuntu adafungwa. Mama, ya firiti igeze he? Ko mbona mwashuje cyane, bimeze bite? Mukaza. Ni mukazana turi kwitegura. Mwabikabirije. Mwabikabirije. Ndebera umuntu uri kunyandikira kuri telefone, ndeberamo ngo ni. Umva rero, ubu utari mu kazi wagenda ukamugurira n'amarindazi, akajya no kuturindazi twa tundi tuba dufite ingofero turari yo mana Mama, yawe. Nta kibazo erega, mariye mama, ntabwo ariyo nta kibazo. Ayo mu kazi hano wanjye agomba kujya no kuturingi we. Nta kibazo, twihorere mama, nta kibazo, nta byo mariye. Mama. None se ubundi wamubaza nkagezera? Okay. Ahubwo nze ndebe kuri phone. Asanga rero umpaye aka message mu kanya. Ndebe uko byifashe. Okay. C'est bon. Mama, uzi nani wowe uko? Umva, genda umurebe. Nze murebe nze. Genda umurebe. Ay, kamuhamagare nigumire mu byo ndimo, ariza ko atari umwana, siko nta mwana agenda. Kara nanjye umusanga meze nte? Sida nongera kunakaranga. Mama, uzi ukuntu umeze? Wa ese wajyana uwo mbese uri kurambagiza. Abakire bagenda gucishamo ijisho. Abakire? Abakire batacishamo ijisho we, bati tugiye gushira umuriko wacu mu ishuri bagenzi bacu, none reka nitware imirimo. Humura, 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 umukwe kazana yaje uramubona. Mwiza yaje we. Arigira kwitekereza. Mwiza yaje. Aza gushirira. Leo wakintu mwiza yaje. Tujya kujya gusara. Tujya guteka. Yesu we. Ngwino wicara, banza wicare mama. Nta kibazo. Izo nkweto zizaguhenura? Ntabwo zizaguhenura, nta kibazo. Barazimenyeye. Yego, ewe mana yanjye, wabaye cyiza cyane. Ma, ubwiza ni wowe nabukuye. Ngo mwana we, mwana we, ayo wambaye ubusa cyane tu. Ma, ni style z'i Kigali. Oya sha mwana we, ubusiko. Aruhengeri hose. Yego mwana wa, gurira agatsima. Ari he? Ngo uriya. Uriya wikoreye indobo? Ii. Iriya ni imitsima yikoreye? Ni imitsima nyine, bya bindi bitaga imbaga. Muhamagare, nta kibazo. Wewe wowe, imitsima zana hano. Fata, nta kibazo. Fata urwangahe? Fata izo ushaka ma. Ndafata urwa 200. Nta kibazo. Mwana Ako ko ari gatoya. Ni runini, ni runini, ni rwa 200. Ngoheho mwana wa. Suma, biraryoha. Yego mana, ntabwo waziryaga? Biraryoshye. Naguhe n'akandi. Oh. Wakoze mwana wanjye, wakibyaye ntikabura umunsi. Mwana wa. Suma, biraryoshye. Cyane. Ma, biraryoshye. Biraryoshye, ziraryohaga. Nengarurira mwana wa, ni menshi. Oya ma, mureke. Oya, narigura agasururu. Oya. Mwana Ariko wa. mureke, ndaguha ayandi, ari amafaranga arahari. Nta kibazo, ngaho rijana. Nawe genda wirire ku kariya ako kabata, kararyoshye. Murakoze. Urongeye. Mwarakoze. None se ma, hajya ibi babikora mu ki? Babikoraga mu ngano. Umva, biryoshye ku. Ziraryohaga. Ngambwira rero ukuntu wari umeze mu myaka yose duherukana, mfite 15. Ngo sha mwana wanjye. Umva, naragukumburaga, nkibaza uko umeze na bwa buzima nagusizemo, nta byo kurya. Utandera agahinda, inzara yarandiye, inzara irangirandya, ni ikidodoki gusa najyaga bitagira n'udushimba. Shama, naragutekerezaga nkumva ndababaye, najya kurya. Bikananira, ariko nageze aho ndamenyera nyine. None se nari kugira gute? Ngo mwana kugira ngo wanjye nkure nzakugeza heza. Ngo sha mwana wa, nta kibazo, inzara y'inka irakomeje, hano hari inzara. Mva, ngiye kukugira mwiza, kugirira inzu nziza, buri kimwe n'intebe ngiye Igamana kubikugurira. Nkicara ku ntebe nziza. N'igitanda cyiza. Uti ni ukuri sinongere kuryama ku kirago. Icyo kirago ahubwo unagitwike. Cya kindi cya ruhamba, cya kindi wasize ndyamagaho. Umva, ugitwike. Ngitwike? Cyane rwose. Oya, nto nagitwika, moya, nto nagitwika. Uzakigira urwibutso. Ay, nzakigira urwibutso kiriya kirago. Irya rikoma ndahaza. Urakoze mwana wa, ni ukuri. Umva, ntacyo uzamburana agahinda wagize. Ubu nanjye nkaba nk'abandi babyeyi. Umukobwa wawe ni dogiteri. Twisiga utuvuta tukamfata. Ndi dogiteri, nta ndwara zaba ubwo urwaye nk'ubuvura. Oh, mwana wa, baherutse kumpima ngo ngwaye umuvuduko. Gusa umuvuduko wawuvura? Nta kintu kitavurwa iyo wizeye Imana. Ndayizera. Bihita bikira. Yego, ayika mana yanjye, ngakira Mbona umuvuduko. Nungu ngo nambaye Ariko Mana gutya we. ngo tumina ibiki n'ibiki. Dore- Ndasenga. Ii, urasenga? Ndasenga, ma. Ubu ubu wasenga wambaye guca mwana None wa? se Imana ko ireba mu mutima, ireba imyambaro? Yego, ewe mana, ntabwo inaha bambaraga nk'ibi. Inaha bambara bya bikubita ibihugu byabo, ariko mu mujyi twambara gutya gusa ubu. Sha, uri ubu kubona hari icyo mbaye? Ariko kuva waje kunsura mwana wa, nta turaja turajana wambaye uca. Nta kibazo, nzajya nambara igitenge. Nta kibazo, aho ndishimye. Urishimye cyane. Ngo pe. Nzagushimisha ntugire Ngo sha ikibazo. mwana, Ubu wambonye, ntuzongera kubyara ni kugira byiza. agahinda. Kubyara ni byiza, ni ukuri. Imana yarakurembereyemo. Nta kibazo, urangurira n'agasururu wewe. Umusore, ndakugurira fanta ahubwo. Nanjye nkanywa agafanta mwana wa. Fanta gusa nizi ahubwo se so uranywa amata ahubwo niyo meza kugira ngo agasura kawe gakomeze Yewe kuba we keza. Mana, noneho ndaba ikimama cyiza pe, ni Ugomba ukuri. kuba umumama mwiza rega, umukobwa wa ni dogiteri. Nimba nsa nawe, ndi mwiza. Okay, karibu rero mu rugo. Watambuka ukicara se shira. Okay, karibu, icara. Icara nawe. Sara! Karame. Hey! Umushyitsi yaje. Chérie, narakubwiye nyine, hano mbana na Sisi na Mary. Bari gusanga nyine bajya gusubiza mbakwereke. Chérie, tugiye gukomeza. Singira ubwoba. Ubw'iki se? Imana neza. Ibyo nta kibazo byiza. Nzi ko ibintu byaba neza, cya kintu kimwe n'itara cyangwa n'uko. Aya ni itara, chérie. Chérie, ndi kumva mfite ubwoba kabisa. Ubwoba bw'iki se? Chérie, Imana ni mwiza. Hano ni mu rugo, nta kibazo, wisanzure kumwe, njya nisanzura n'indi iwanyu. Wow, Madudu waje? Turanzi se? Ewe, ndakuzi ku izina gusa. Umeze neza? Meze neza. Ewe, umva, musaza wanjye azi guhitamo kabisa. Murakoze. Sisi, iyo rero mwiswite. Wow, azi guhitamo, umva cyo kibyatara. Nyine ubona ari ikintu kiba. Nta kibazo, ukabwira mama nawe aza. Bwira mama, gira n'akantu gira nyine, bwa nuko nakira umushyitsi. Okay, kamubwire mama. Chérie, basi mushiki wawe imanza ari umwana. Sha, nta kibazo kibaho mama hano. Nsigaye ikibazo cya mama wawe. Sha, uyu mama we ni mwiza cyane. Yego. Nawe nta kibazo, uramubona, nta kibazo pe, ni mwiza kandi ndumva muzashobokana. Ahubwo nzagenda menyera, nta kibazo. Mama! Karame mwana wa, Sara yambwiye we. Sinabwo nifitiye akazuba, sinabwo nifitiye akazuba. Chérie, uyu ni mama, genda usuze mama. Akazuba kanjye mama nako ngako Ingo kabisa. mwana wa. Oh. Muri aho mama, murakomeye? Mwana wawe ngo ni ukuri muri aho iwanyu? Iyi mukomere. Oh. Ariko uri keza mama we, wambaye na neza. Abura aka gatoya shawe, ugenda wicare. Oh. Iyi iwanyu muri aho? None se uyu niwe wambwiraga? Mpamvu nakubwiraga nyine wampagurira umutima. Nakubwiye ko akazuba nakubwira ngo kera gihe mfite akazi baranyereye. Nawe urabona nyine. Ariko ni keza Eri. Iwanyu ni hema? Mu rugo ni mu byangabo. Ni mu byangabo. Oh. Eri. Karame mama. Karisha ni byo kunyeresha umwana wanjye. Ako ni keza. Oh. Shiri. Hai. Iswa ni ndetse sha. Naho nyoko. Mama. Yitwa Nyirangitera. Aramufite mama we, papa we nawe arafite. Wambwira Sara akagira. Ni mube muri gari. Yewe Sara. Wambwira. Akira undi mwana sha. Oh. Shiri. Mama akunda kuganira rero niko mama rero ni kurateye ako kantu kakubabaza. Gushirira mu biganiro mama wawe arakarishye. Mama nta riri muzamenyera mikura rimwe mukaganira nta kibazo. Madam, uramukiza? Rero niba harimo akantu gakongera ariko uzakunzanira. Abantu bose muzamenyera no mu rugo Shiri nta kibazo. Uriya mushiki wawe yitwa? Yitwa Sara. Mama yitwa Munyana nyine muzamenyerana. Uravuga ati dore mukazana Munyana. Nta kibazo muzamenyerana nabi. Sha tuza ati se mama nabi niko yameze nanjye niko aba yambwiye ati Eric ariko niko afite umutima mwiza disi nta kibazo muzamenyerana. Se Shiri naye ibyishimo ni asanzwe. Okay. Madam, muryoherwe, murakoze. Ku buzima bwacu Shiri. Soma Shiri nta kibazo. Naho ubundi abantu none uzabamenyera. Ubu ugiye kwitwa Kazana wa Munyana. Shiri wenda tuzajya tuba turi kumwe nzajya numva ntisanzuye nawe uramutse utari muri uru rugo shanza. Oya nta kibazo. Kuki wabonye mama? Ni buriya nta kindi kibirenze inyuma mbese. Karimutse none numve Tuza nta kibazo tubisire rwose. Erega ntari muto. Harimo nta kibazo cye pe. Wait, Shiri. Wait. Shiri nawe banangaza mwana. Ntari ariko Shiri. Bizazagera nyuma ubone ari abana beza. Ikindi. Muri abana beza pe. Mama ntacyo atwaye ni uko ari ubwoba bw'umusore. Wagira ngo fanta n'umwe ziryoshye kurusha iwacu mu cyaro. Kimwe byose ntabi. Mwene uko wazanye ubwoba. Okay, ntacyo nyine ubwo nyine niba ari uko bwari ubwa mbere nzagenda menyerwa nzajya nza ko gusura ubwawe buzagenda bushira. Nshaka gusura nyine. None se Shiri, nayo rimwe yaracupa nayo ni fanta isa kuriya. Oh, oya Shiri. Njyewe ntabwo nkunda kunywa fanta cyane. Urabizi mba mfite stress z'akazi. Nyine numva njye nshishamo rimwe nkoresha fanta. Nkaza gufata agasembuye. Unywa inzoga? Bitari kenshi cyane, nta kibazo, ariko nta kibazo gutwara. None se unywa inzoga ugasinda? Ntabwo bitari cyane, bitari mwiza. Ubundi n'abandi basinda. Rero ibintu by'ikibazo ntabwo usinze. Okay. Ariko se mama, ko mbona umeze nk'umuntu ukonje, byagenze? Nari ndi kumesa, mwana wawe. Ariko se mama, sinakubwiye ibintu byo mu mazi? Abakozi baba bari kugira ute hano kweri? Abakozi baba bahari. None ubu ibintu byo kujya mu mazi, mama, reba ahantu ugeze ni aho kwicara ugatuza. Ariko se Nta bintu mwana byo wawe, kwirushya. ureba nk'aka gapira wambaye, umukozi yakameza akakeza? Nako ndabona kanduye, ariko yakeza pe. Erega jyewe ngira ngo wambare utwenda twiza. Nanjye mba mbibona, ntabwo wanyifuriza ikibi, ariko ibintu byo kwigora cyane ntabwo mbikunda. Gusa mama, hari ikintu nateganyaga kugusaba no kukubwira. Nishimiye ijambo ugiye kunyakiriza, ngaho mbwira. Mama, wumva nshaka kuzana umugore kabisa. Mwana wanjye, ibyo ngukorera byose, uwo mugore uzana niwe kugira gute? Kuko arakenewe mama, arakenewe kabisa, umaze gukura. Ko niba se ukiri umwana? Ariko imbere yawe ntabwo nakura, ntabwo wabona ntakuze bihagije ku buryo ntahinduka umwana imbere yawe. Oya, mukazana ntawe nshaka, mumuretse rwose. Ngukorera byose, ba wihanganye. Oya mama, bari buriya hari ibibazo byinshi utanyemurira. Ubimbwiye none, yewe nari mbona utarakura. Reka nanjye mbanze mbitekereze, nzagusubiza. Ariko mama, wenda ubitekereza, ariko unyumve, ndabishaka pe, ndabikeneye cyane. Ese ibyo ukeneye ni ibi? Kuzana umugore mama. Erega mama, wowe ntabwo ukeneye akuzukuru? Ndagakeneye, ariko rero ni ukwitonda. Ariko ntabwo hakiri kare mama, ni ukuri kabisa mama, ni ukunyumva kabisa, niko bimeze. Reka mbitekereze. Ariko ntuzatinde kumbwira mama, ndahora mbikubaza buri munsi. Uze kunyibutsa nijoro. Nimugoroba. Okay, ntari mama, ariko ntongere gusubira mu mazi. Ngomba kuyasubiramo kuko ejo sizagenda nta kenda kazi mufite. Oya, reka njye no kuruhuka ahubwo. Ngaho ugiye kuryama. Reka mbe ndyamye. Naha Ariko gusa si sawa mama. Ko se umukazana mbwira, mubwire ngo ndabyigaho. Kaka gati yampaga nzasubira nkabone? Twa tufite twiza se yampaga nzasubira nkabone? Ah, ndamubwira nzamusubiza ejo bundi. Ese mama, ko ndaba warakaye, byagenze ute? Mbabarira mwana wanjye. Habaye ikihe kibazo ukagira ngo swaho ko nagutegereje? Nico munsi ndekeye no kujya kwiryamira. Gute se? Eh? Erika arambabaje. Yakoze iki se kandi, ko nzi ko uyu munsi byagenze neza? Uriya mukobwa ni mubi mama. Atari umukobwa uresha n'ububyino buremuye. Ubu Ubu uyu mujyi wose ko Musanze ifite abakobwa beza, babandi bose imbona azane kariya kantu, noneho ngo nako mu cyaro ngo niba nyina yitwa Nyiragiki. Mbese nimba yaramukunze mama? Yakunze si iki uzura aha ko yemye nk'aho bafite imodoka, ubu uriya iwabo bafite imodoka, uriya habe na rimwe, habe na rimwe. Wamenya. Ego mu Ariko uriya mukobwa ntacyo atwaye. Mbabarira, mbabarira Sara, mbabarira. Erika asigaye yararindagiye. Yego. Wasanga kariya kantu karesha n'ububyino buremuye karamuhaye inzaratsi. Mama, rwose ibyo bintu mbabarira ubyikuremo. Uriya mukobwa ni mwiza, nta kintu atwaye. Nzamushakira umukobwa mwiza. Ego kumana, oya, ibyo bintu ntabwo bigezweho pe. Mbabarira. Nimba se yaramukunze. Mbabarira, wongere umbabarire. Intambara ya mama na musaza wanjye nzayishobora? Amakuru, igitondo cyiza. Yesu wese, ko naraye hano? Ntabyo wari uzi se? Nibwo wabimenye? Hanze ngo natashye. Yesu we! Usigaye uri kunyeshya nawe. Ntabwo watashye. None se urabona ari bibi? Ntabwo wari uzi ko waraye iwacu. Sha, mva Yesu, ntabwo namwiteze ko ndarara. Nyine wabyabaye tu. Gusa byari bimeze neza nimugoroba tu. Ntabwo ubyibuka? Ntabwo mbyibuka. Yego wowe, uzi ko wari wafashwe nanjye, ariko ubu ngubu ndumva ari fresh. Shashe, reka ngenda pe. Uratashye se? Ntuzabaretse bagateka n'icyayi tukanywa? Reka ngenda pe. Oya, nose kanze bateka icyayi wakintu. Mwana we, ntambwiye kwa goronome byagenze gute igihe ujyayo? Ntabyihorera, yaragiyeyo n'inkuru ndende. Nagezeyo rero, ariko zizagira na mushiki we bamfata neza, ariko na mabukwe ari kumfata nyine ari guseka, ariko ndi kubona nyine harimo akantu nyine ari kumbwira twebwe ngo ndesha n'impyiko y'ihene. Nguresha n'impyiko y'ihene? Ndesha n'impyiko y'ihene. Ubundi ngo nambaye neza, ariko hari kuburaho gato nyine. Ni umukecuru ubona, sinzi nyine, ni umukecuru utamenya. Dore mwana wanjye, mukuru nawe, twebwe tuba dufite icyo tugamije, dukeneye gukira, ntabwo twazasaziye muri ubu butindi bunini. Kagira inkuru. Reka. Numvise mu kanya umbwira ngo ubukwe. Ndumva aribyo bigezweho. Mwarabinogeje neza fresh? Okay, nabinogeje mu mutima wanjye, ndumva nawe batazabyanga ko ntaribi. Ni sawa, gusa nyine sinzi nimba mama azabyemera. Numvise ntazi uko numva ameze. Kubera? Sha, nyuma y'aho madaviriye hano, mama yarahindutse. Ariko Mbona ntabwo yamwishimiye pe, nuko wenda atabikubwiye, naho ubundi rwose mama ntabwo yamukunze. Sinzi uko uzabigenza muri ibyo by'ubukwe. Yewe, sinzi uko ubwo bukwe aho buzaca pe, kuko numva na nyine ntazi uko nameze. Muyange. Ese ubwo wakora ubukwe Ntabwo iki mama, ugomba kumva ibyo mbabwira kimwe koko ye. Umva, nasubira akariye nyine, menya ko ababyeyi baba bafite uruhare runini mu bukwe. Tega amatwi nkubwire. Ikise kandi? Ni mama usamusoza se? Oya, ariko nyine ni umubyeyi, yaratubyaye. Ninde wahagarika ibyishimo by'umutima wanjye? Oya. Abahagarika imvura iri kuva muri njyewe. Ntabwo. Nabyumvise. Abaye iki? Mama, Nabyumvaga wari uhari byose. se? Ye. Mu bantu bashobora guhagarika ibyishimo by'umutima wawe nabamo, uramutse uzanye wawe cya gice nabonye hano ngo Se mama, nawe uracyanangiye umutima ko? Mugira inzozi, murarota. Nawe rero uzi ngo ufite amakobwa. Ninde wahagarika ese muri kera? Nyumvire, ninde Byagenze wahagarika igicece cyanjye bakuzi ibijumba ye? Nta n'umwe. Oh my.